Okay, reka mbere ku buryo noneho bwo kwiyandikisha. Urabona ufite link, icyo ukora uyikandaho, iyikanzo bahita guhereza ipage yo kwiyandikisha. Kuri username ushyiramo username yawe ushaka gukoresha, ariko igomba kuba ifatanye. Then ugashyiramo email yawe hano, email, phone number, ugashyiramo nimero yawe ya telefone, nimero ya telefone nyine ushaka kujya ubikurizaho amafaranga. Then ugahitamo igihugu urimo, kuko turi mu Rwanda, ugahitamo Rwanda. Then ugahita creating a password uzajya ukoresha winjira muri BLUESTIC Agencies. Ukora password ushaka, ukayikonfirima munsi, ubundi ugahita ukora create account hano munsi. Iyo ukanze create account bahita guhereza uburyo bwo kwishyura. Uhita uza muri phone bisanzwe, ubundi ugakanda akanyenyeri ijana na 82, akanyenyeri 8, akanyenyeri 1, kwishyura kuri code bisanzwe n'ubundi. Noneho ugahita ushyiraho akanyenyeri, ugashyiramo ya code 060 34 49, warangiza ugashyiraho urwego ukemeza. Iyo umaze kwemeza rero bahita gusaba umubare w'amafaranga ni 5,000 activation. Urabona yuko amazina hazo BLUESTIC Electronics Company, ukabanza ukamekinga shuwa karijeho, then ugahita ushyiramo pini ugasoza kwishyura. Ahangaha rero usoje kwishyura, ikintu ukora uhita uza hano ukuzuza amazina bareye kuri nimero wakoresheje wishyura. Cema yanjye ugatwanda go to dashboard. Noneho bahita guhereza kano ka message, ugategereza bakahita baguhereza email yuko wamaze kuba active, ugahita uloginga in. Ariko mbere yuko dukomeza, reka tubanze twamamariza abatutu. Siko mba numeze neza mu matita. Ubu se nabuzwa n'iki kumera neza? Ubu ngubu nsigaye nikorera isabune yanjye niriwe njya gutakaza amafaranga. Uzi ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga ko ubu navumbuye ibanga ko nshobora kwikorera isabune, shampoo n'ibindi byose bimfasha nibereye iwanjye. Waba ukeneye kumenya gukora ibintu byinshi bitandukanye wibereye iwawe? Homemade, tugufitiye igitabo kirimo amasomo menshi atandukanye wakwifashisha ukamenya gukora isabune, shampoo, pomade, gukora amarangi atandukanye, vaseline n'ibindi byinshi cyane. Tugufitiye kandi n'ikindi gitabo gikubiyemo uburyo 30 ushobora kwifashisha ukora juice cyangwa se inzoga. Soma iki gitabo. Ukeneye ibindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 82 82 82 cyangwa se 0792 29 92 03 13.